Yesu ashimwe bene data. Uyu ni wa mwanya mwiza nkuko tumenyereye umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya twubaha, ni umwanya kandi tuba tugiye gutega amatwi icyo Imana yadutumyeho. Kubera ko nkunda kubivuga, ntabwo Imana ihamagarira abantu bayo ubusa. Oya, iyo yaduhamagaye nk'uku ngo tuze mu nzu y'Imana, haba hari impamvu, haba ari icyo yaduhamagariye, haba ari icyo ishaka kutubwira, haba hari mesaje ivuye mu ijuru igomba kutugeraho kandi tukayakira tunezerewe. Imana yacu ni nziza rero. Imana iradukunda, Imana itwitaho, Imana iratuganiriza, Imana ituganiriza inyuze mu ijambo ryayo. Ni iby'igiciro rero kuganira n'Imana. Kubakunda Imana ni iby'igiciro kuganira nayo tunyuze mu ijambo ryayo. Nshimye Imana ko nongeye guhagarara imbere yanyu mvuga ijambo ry'Imana. Ndabishimira Imana cyane kuko ni impano nziza Imana yampaye, impano nziza yo kugabura ibyayo mu gihe gisa nk'iki. Mu by'ukuri hari abatubanjirije, hari abo twigiye ku birenge byabo, hari abakoze umurimo w'Imana mu buryo bwiza. Natwe iki ni igihe cyacu, ni igihe cyacu, nubwo kigoye, nubwo kitoroshye, ariko turagomba kubihagararamo neza, turagomba kuwukora kuko nta kundi byagenda. Nubwo urucantege rutabura kuko, ariko tugomba gukorera Imana mu bihe bikwiriye n'ibidakwiriye, abantu babishaka batabishaka, nta kundi byagenda. Imana tugomba kuyivugira kuko nizo nshingano zacu, nibwo butumwa yaduhaye bwo kugenda tukamamaza ubutumwa bwiza mu mahanga hose. Ni nayo mpamvu nyine Imana igenda ica inzira nyine abantu bakagenda hirya no hino. Ni misiyo Imana nyine yahaye abantu. Hari abantu bajya ahantu wenda kubw'impamvu zabo, cyangwa se kubwo gushaka imibereho, cyangwa se kubwo bw'amashuri ni byiza, ariko hari n'abandi bantu Imana ihagurutsa kubw'inyungu zayo, kubw'umuhamagaro wayo, bakaba bagomba kuyikurira. Ntabwo imihamagaro yacu ari imwe, ariko abanyamahirwe ni abamaze gusobanukirwa umuhamagaro Imana yabateretsemo. Kuko Imana idushyira ahantu hatandukanye, Imana idushyira muri domaine zitandukanye, ariko uri umunyamahirwe niba warahishuriwe icyo Imana yakuremeye. Kuko ngo Imana yaturemeye imirimo myiza ngo tuyigenderemo. Uri umunyamahirwe rero niba waramaze guhishurirwa icyo ubereyeho kuri iyi si. Imana idufashe. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge. Mana, ndagushimye kukugira neza, ndagushimira urukundo rwawe rwinshi Mana, ndagushimira kurinda kwawe, ndagushimira gukomera kwawe. Uri Imana nziza, Imana itwitaho, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'imbaraga. Mana, twarakubonye, icyubahiro ni icyawe. Uyu mwanya ndagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza Mana ugiye kutugezaho. Ndemeye kubera igikoresho Mana, wowe ubwira ubwoko bwawe. Njyewe nemeye guca bugufi imbere yawe Mana, ntabari njye, izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngaho bwira ubwoko bwawe Mwami, icyo ushaka kubabwira. Ijambo ryawe Mwami rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Reka rimanukane imbaraga zo guhindura imitima yacu, reka rimanukane imbaraga zo kutwigisha, reka rimanukane imbaraga zo kuduhindura. Buri wese yumve hari aho avuye n'aho ageze, buri wese afate ingamba, kubera ko ijambo ryawe ni ryo kurya by'ubugingo. Ijambo ryawe ni ryo ridutunga, ni ryo ritumurikira, kandi ngo rigomba kuba muri twe rigwiriye, kubera ko iyo riri muri twe rigwiriye riturinda kugucumuraho. Urakoze rero mutanga bugingo, ngwino ubane natwe muri aka kanya. Aba ari wowe uvuga Mwami, ngiye nkubere igikoresho, icyo ushaka kugeza ku bwoko bwawe kibagereho. Kandi Umwuka Wera ayobore, Umwuka Wera aba ari we uhabwa ikita mu mitima yacu, atuyobore mu kuri kose. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Ijambo ry'Imana rero ry'uyu munsi ni ijambo dusa nk'aho tuzi, ariko nifuje kurisoma kugira ngo abantu bamenye izi nkuru, kubera ko hari n'amasomo menshi.
nkuko nababwiye rero abantu bagira imihamagaro itandukanye hari abantu bagira umuhamagaro wo gutanga ubuhamya umuntu agatanga ubuhamya kandi bugafasha benshi hari abagira ubuhanuzi bagahanura bakabwira Imana yababwiye hari abigisha hari abajyanama muri uyu muhamagaro wanjye wo kuvuga ijambo ry'Imana nafashe umwanya wo kubisengera cyane nsenga kuko hari igihe umuntu agera bakumva agomba gusenga no kubaza Imana mana bimeze gute kubera ko numvihe nshaka kubaza Imana iby'umuhamagaro wanjye wo kubwiriza no kuvuga ubutumwa bwiza Imana inyobora mu ijambo ryayo kimwe cyo numvishe impamanya n'umutima ko Imana ikinyemeje no gukoresha ijambo ry'Imana cyane ntabwo ndi umuhanuzi kazi ntabwo navuga Imana yambwiye Imana yanyeretse ibyo ariko icyo nzi cyo Imana yanyeretse ijambo ryayo Imana inyereka ijambo ryayo kandi Imana inyimbwira ko ngomba kujya gusangira na bene data kandi nkarisoma uko nshobojwe no ku buryo burambuye hari umuntu ubwiriza umurongo umwe kandi ugafasha benshi nabyo ni byiza rwose ariko ngiye mu muhamagaro wanjye Imana ya musabye kujya mbwira abantu ijambo ryayo gusomera abantu ijambo ry'Imana wenda gusobanura ukabona buke ariko ijambo ry'Imana rikagira umwanya mu bantu bayo abantu bakamenya ijambo ry'Imana bakamenya inkuru zo muri Bibiliya kuko ziratwigisha bakamenya uko byagenze Imana idufashe cyane uyu munsi rero Imana yanyoboye ku nkuru za Danyeli mu rwobo rw'intare ni inkuru tuzi Danyeli mu rwobo rw'intare abantu barabizi ukuntu yatawe mu rwobo rw'intare ntizamurya kandi zishonje Imana ikohereza marayika agapfuka umunwa intare ntizamurya ariko mu by'ukuri iyo nkuru nashatse kuyisoma yose kugira ngo mwumve uko byagenze kuko harimo amasomo akomeye cyane bene data mumfashe mukurikire izi nkuru ko zagenze ni muri Danyeli nyine igice ni cya gatandatu reka duhere nyine ku murongo wa mbere n'izo nkuru dusome icyo gice twumve uko byagenze Danyeli mu rwobo rw'intare bukeye Dariyo ashaka kugabanya igihugu mo intara 120 ngo azigabire abatware b'intebe bakwire igihugu cyose kandi abaha n'abatware bakuru 3 umwe muri bo yari Danyeli kugira ngo abo batware b'intebe bajye babashyikiriza iby'ubwami ngo umwami adapfirwe ubusa ariko Danyeli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yatsindisha Danyeli mu by'ubutware ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro kuko yari umwiringirwa ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro bukeye abo bagabo baravugana bati nta mpamvu tubona kuri Danyeli keretse nituyibona mu magambo y'amategeko y'Imana ye nuko abo batware bakomeye n'ab'intebe bateranira ibwami babwira umwami bati mwami Dariyo nyaguhoraho abatware bakomeye bo muri ubu bwami n'ab'intebe n'ibisonga byabo n'abajyanama n'abanyamategeko bose bigira inama yo gushyiraho itegeko ry'umwami n'iteka rikomeye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose cyangwa umuntu wese atari wowe asabye nyagasani azajugunywe urwobo rw'intare nuko none nyagasani hamya iryo tegeko ushyiraho ukuboko ku rwandiko rwaryo kugira ngo rye kuzakuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa nuko umwami Dariyo ashyiraho ukuboko ku rwandiko rw'iryo tegeko maze Danyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko ajya iwe kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu
akomeza kujya afukama gatatu ku munsi asenga Imana ye akayishimira nkuko yarasanzwe agenza. Bukeye babagabo baraterana baragenda basanga Dariyo basanga baragenda basanga Danieli asenga Imana ye ayinginga baraza bavugira imbere y'umwami ibyarya tegeko bati mbese harya nyagasani ni washyizeho ukubako ku rwandiko rw'itegeko waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose cyangwa umuntu wese atari wowe asabye nyagasani ngo azajugunwe mu rwobo rw'intare. Umwami arasubiza ati narabitegetse koko nkurikije amategeko ya Medi n'Abaperesi atavuguruzwa. Baramusubiza bati ariko Danieli we wo mu banyagano b'Abayuda nta kwitayeho nyagasani cyangwa itegeko washyizeho ukuboko ahubwo ajya asenga gatatu ku munsi. Umwami yumvise iryo tegeko arabarakarira cyane ashyira umwete cyane kuri Danieli kugira ngo amukize. Burinda bwira babagabo bongera guteranira ibwami babwira umwami bati nyagasani umenye ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ngo nta tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami ivuguruzwa. Nuko umwami arategeka bajya kuzana Danieli bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami yari yamubwiye ati Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be kugira ngo iby'itegeko kugira ngo ibyo ategetse kuri Danieli bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa ntibamuzanira ibyo kumucurangira ntiyarusha aguhika. Bukeye umwami yibambura kare umuseso agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare. Ageze hafi y'urwobo Danieli yarimo atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro abaza Danieli ati yewe Danieli mugaragu w'Imana ihoraho mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare. Danieli asubiza umwami ati nyagasani uhoraho Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare ntacyo zantwaye kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Umwami aherako anezerwa cyane ategeka ko bakura Danieli mu rwobo. Nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye kuko yari yiringiye Imana ye. Maze umwami ategeka ko bamuzanira babagabo bareze Danieli babazanana n'abagore babo n'abana babo babajugunya muri urwo rwobo rw'intare zibasamira mu kirere zibamenagurana n'amagufa yabo batararusha bagera mu rwobo hasi. Umwami Dariyo ahera ko yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose ati amahoro agwire muri mwe. Nshyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bo mu gihugu cyanjye bajye bubaha Imana ya Danieli bahindire imishyitsi imbere yayo kuko ari yo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzarimburwa kandi ubutegetsi bwayo buzagera ku mpera. Niyo irokora igakiza ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi kandi niyo yakije Danieli inzara z'intare. Nuko ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro umuperesi Danieli agubwa neza. Haleluya. Izi ni inkuru za Danieli mu rwobo rw'intare nkuko nababwiye ni inkuru dusanzwe tuzi ariko nashatse kuzibasomera kugira ngo muzumve nanone kandi mumenye koko uko byagenze. Kuko kenshi abantu bafataho agace ko Danieli yatawe mu rwobo rw'intare intare ntizamurya umwami akazinduka ajya kureba ibyo rwose turabizi. Ariko hano harimo ingingo nyinshi cyane. Danieli ngo yari umugabo ukiranuka muri byose
yakiranukiraga Imana yo mu ijuru agakiranukira n'ubutegetsi biragendana. Mwami ngo aramukunda cyane aramutonesha, amutonesheje ishyari riraza, ishyari ishyari bantu bagira ishyari. Kuki Daniyeli ari ukunzwe ariko yarakunzwe kubera ko yakoraga neza, bashaka uburyo rero bamugambanira ku mwami ngo baraterane. Nashatse kuvuga ku ngingo eshatu, ingingo ya mbere ngo barateranye bashaka gushakaho amakosa, baravuga ati uyu mugabo nta handi tuzamufatira, nta rindi kosa tuzamubonaho keretse nitumutegera ku Mana, ku mategeko y'Imana niho honyine twamufatira. Nashatse kubavugaho Daniyeli yari umuntu w'Imana, Daniyeli yubahaga amategeko y'Imana, Daniyeli yarasengaga, Daniyeli yubahaga Imana agakorera Imana, Daniyeli yari umukozi w'Imana, naho yabarizwaga nta handi, nta handi bari kumukura, nta handi bari kubona igicumuro cye, nta handi bari kubona yatandukiriye, nta handi bari kubona yivanze. Daniyeli yari yarameshe rumwe. Imana idufashe cyane ngo nta handi tuzamutegera keretse ku Mana gusa, niho honyine dushobora kumushakira ibirego. Tekereza kurega umuntu uko yubaha Imana, tekereza kurega umuntu uko akorera Imana, tekereza kurega umuntu uko ari umukozi w'Imana. Nawe tekereza aho ngaho ngo nta handi tuzamukura, ngo nta kindi cyakagira, nta bindi yivangamo. Oya, yafashe umurongo ugororotse. Imana itugirire neza bene Data. Birasaba ngo ufate umurongo uhagararamo ariho ubarizwa. Nababwiye ntangira ngo mu by'ukuri Imana yatuyemeye imirimo myiza ngo tuyigenderemo. Usobanukirwe umurimo Imana yagushyizemo kandi ukore neza, ukore neza ariho ubarizwa, ariho bazajya bagushakira. Aho Imana idufashe, aho Imana yagushyize ngo uhakorere kandi ukore neza, ukore neza ubahishe Imana. Imana yashyizeho domaine nyinshi cyane. Hari abaganga babikore bubaha Imana, hari abacuruzi bacuruze bubaha Imana, hari abanyepolitike aho bagomba kubaha Imana kuko iri hejuru ya byose, hari abakozi b'Imana bahagarariye muri uwo murongo batavanga, kuko buri kintu gifite ba nyiracyo. Daniyeli ngo yari mu murongo w'Imana, naho yagombaga kubarizwa kuva kivuka kuzarinda saza, yahisemo kuba mu murongo w'Imana, ntabwo yatandukirije. Imana itugirire neza. Inkuru mwazumvishe, icyo ni kimwe nashatse kuvuga, kugira aho ubarizwa, kugira aho uhagarara mu murongo w'Imana yagushyizemo kandi ukabikora neza. Iyo uri umusirikare ukaba uri umusirikare nyine ukora ibya gisirikare, ni iki Imana yaguhamagariye? Ni iki Imana yaguhamagariye? Niba uri umupolisi, uri umupolisi, naho Imana yagushyize ngo ubikore neza. Nibagira aho bagushakira bavuga ati ari mu murimo wo gutya, niho Imana yagushyize. Imana idusobanurire. Niba uri umuhinzi, uri umuhinzi, iyo abantu baramenya ko baza kugura imyaka iwawe bakarya bakamera neza, ushaka ikindi cyavuga ati turakibariza kwa runaka. Imana idusobanurire. Niba uri umunyamasengesho, bumunyamasengesho nyine. Daniyeli yari umunyamasengesho, bamutegeye ku masengesho bati reka tumucurire imigambi, noneho tugende tubwire umwami ko agomba kujya ku itegeko mu minsi 30. Daniyeli se ari kumara iminsi 30 adasenze Imana? Bibaho, ntibibaho. N'umwe ntabwo yawurangizaga adasenze, ariko bashyiraho 30. Ati ukuntu umwami yamutonesheje, ukuntu ari umutoni ku mwami, nituvuga wenda iminsi 30 ashobora kujya gushya akihangana, wenda ntagire ikindi kintu asenga, noneho akareba umwami gusa akaba ari we asaba kugira ngo adatakaze umwanya we. Oya, Daniyeli yari umuntu w'Imana, yaramaramaje gukorera Imana. Umwami ati mu minsi 30 ntihazagira umuntu usaba ikindi kintu atagisabye wowe, uwo uzatabwe mu rwobo rw'intare. Baramuteze nyine, baramushoboye. Daniyeli akimara kubyumva ahubwo arakomeza arasenga gatatu ku munsi. Amadirishya ngo yerekeye Yerusalemu, akajya asenga gatatu ku munsi. Imana idufashe. Baramutegera nyine, baramutegera. Ariko kugutegera ku Mana ntako biza. Imana ni Imana,
icyampa nawe ukaba mu mana akaba ariho bagutegera icyo nshatse kuvuga nuko iyo mana irakurengera iyo mana irakurinda iyo mana irashoboye tuyikomezeho irashoboye nuko itegeko rijyaho umwami ngo ararisinyira itegeko rya Medi na Persi reka babwire amategeko abarasinye kandi yakundaga Danyeli yaramukundaga arangije arasinye itegeko nyine riba rifashe Danyeli koko bamusanga asenga bajya kumuregera umwami biranamubabaza aravuga ati ndakora iki mana Danyeli niwe muntu unkorera neza Danyeli niwe mwiringirwa Danyeli nta buriganya umwami akora ibishoboka byose wapi barashega barashega itegeko ry'abamedi n'abaperesi ntirivuguruzwa aho naho nashatse kubavuga itegeko ngo ritavuguruzwa nishaka no gutuma wimena inda itegeko ngo ritavuguruzwa aho n'abantu bategereze mategeko ashyirwaho nishaka no kurenganya bawe ngo ntavuguruzwa itegeko ararisinya Danyeli bati ari gusaba Imana ya mana yari kwisaba kandi twavuze ko mu minsi 33 ari wewe mwami wowe utuye wewe tugomba gusaba ashaka gukiza Danyeli biranga tegeko ritavuguruzwa ry'abamedi n'abaperesi nyamara Imana irarivuguruza Mana itugirire neza Mana iri hejuru ya byose Mana iri hejuru y'amategeko Mana irakomeye tegeko ry'abamedi n'abaperesi rirasinywa Danyeli bamuta mu rwobo rw'intare umwami amuta mwababaye ariko umwami yari yasinye mana yanjye yari yasinye ariko kwa kwitegeko ritavuguruzwa ahembera nyine bamuta mu ngo ashyiraho n'ikimenyetso n'icyo batwaye urwobo barapfundikira ariko aravuga ati Imana senga iri mu mukizi yaramukundaga erega nta kosa yarafite Nukuri Danyeli nta kosa yarafite. Yari umwere. Nta kosa nabwo yatandukiraga. Nabwo yacumuye ku mwami. Nabwo yigeze agandira igihugu cye. Nabwo yigeze avuga ngo umwami ngo oya. Ntiyigeze anyereza. Nta kosa yakoze. Mwami yaramukundaga. Ariko abantu ku mpande mana yanjye urusaku ruba rwinshi. Mbega urusaku rw'abantu. Mbega abantu ukuntu ari babi. Mbega ishyari ukuntu ari ribi riragatsindwa mbega ishyari mwuka w'ishyari ni mubi mwuka w'ishyari urakatsindwa mwuka w'ishyari wicisha abantu mwuka w'ishyari Danyeli baba baramurenganyisha ariko Imana ishimwe yarabaye Imana ishimwe bamutamo mwami ngo ntiyasinzira ntiyaryama ntiyemera ko bamucurangira ntiyarya araratarryamye gahinda kamwishe itegeko yasinye n'akaboko ke rimutwaye umukunzi mana yanjye araratarryamye bucya mu gitondo kare mu museke ajya kuri rwa rwobo ariko yari afite ibyiringiro nawe kandi n'umugisha agenda ahamagara Danyeli ijwi rirenga Danyeli mugaragu w'Imana isumba byose ese Imana ukora yabashije kukurengera yaramusubiza haleluya ijwi rya Danyeli rirumvikana mu rwobo rw'intare ati nyagasani mana yandengeye nta kosa nari mfite ku mana nawe mwamurazi ko nta kosa nari ngufitiye imana yohereje marayika arandengera afunga iminwa y'intare ntacyo zantwaye mwami arishima aranezerwa itegeko ry'abamedi n'abaperesi ripfa ubusa itegeko ry'abamedi n'abaperesi ripfa ubusa nemera nka ryari ryari ryasinye kubwa Esteri na Mordekayi ko abayuda bose bagomba kwicwa irya naryo ryapfuye ubusa erega Imana iri hejuru ya byose umwami ategeka ko bamukuramo basanga nta kintu yabaye Imana ishimwe ahamagaza babandi bamureze nibo babirenga nibo nkuzi z'ibibi nibo bagome ntabanyeshyari ntabicanye umwami bari bahamagaza aravuga ati n'abana babo n'abagore babo nibabazane n'abagome na bakoze iby'ubugome bakoze bibi niba ubusa ntibareba
barabazana nyine ngo babajugunyamo intare zirabatanyaguza bataragera no hasi umutego mutindi ushibukana nyirabo Imana idufashe Imana itugire neza ahari nashatse kuvugaho ni ukuntu nyine umwami yahise nawe ashyiraho irindi tegeko itegeko Imana itugire neza amara nezerwa ashyiraho itegeko ibihugu byose ayobora aravuga ati hose nyobora nshyizeho itegeko ndarisinye umuntu wese yubaha Imana ya Danyeli abari yasenga abari yakorera abari yiringira iteka kuko niyo Mana ikiza niyo Mana ifite imbaraga niyo Mana ifite ubutware niyo Mana ikomeye ndabihamije nawe nyobora bose bayoboka iyo Mana cyaduha abatware nkabo Imana idufashe cyaduha abayobozi nkabo bavuga bati Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo se umwami wacu Yesu Kristo iyo niyo Mana yo kubahwa iyo niyo Mana yo gusengwa iyo Mana yo gupfukamirwa iyo Mana yo gukorerwa nimuyubahe icyaduha bavuga nk'uko abarabivuze Dariyo barabihamije kandi birubahizwa birubahwa kuko ni umwami Imana itugire neza Daniyeli ngo agubwa neza ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro abahanezerewe kubera ko Imana yari yagaragaje ko ari Imana Aleluya Imana yari yagaragaje ko ari Imana bene data izi ni izi nkuru nashatse ko tuvugaho kandi ndumva ko ni inkuru mu by'ukuri zirimo umunezero kuko abubaha Imana ntabwo bajya bakorwa n'isoni ntawayikoreye wikorera amaboko n'Imana itabara abayo n'Imana yo kubahwa n'Imana ijya yigaragaza iyo uhagaze mu murongo wayo ukarinda gutandukira iguhagararaho iguhagararaho hari byinshi cyane abantu bazi bagiye banyuramo Imana yagiye igaragaza gukora kwayo ikagaragaza kurinda kwayo Imana igahagarara ku bakozi bayo bene data Imana ibahe umugisha ni inkuru nashaka ko tuganiraho uyu munsi ngo nta handi bari kubonera Danyeli uretse ku Mana kuko niho yarahagaze ikindi ngo umwami yasinye itegeko ridakuka kandi rimugiraho ingaruka rikora ikintu adashaka kandi yamaze kubisinyaho naho ni ukuba maso hanyuma kandi Imana iraseruka asubiye inyuma noneho arayihamya ati noneho ndemeye iyo Mana niyo gusengwa niyo gusaba twamurenganyaga kuba yasabaga Imana kuba yasenga gatatu ku munsi yari afite rezo niwe uri mukuri Imana irabitweretse Imana ijya yerekana ko abayikorera bari mukuri yishikameho mwene data igihe kimwe izabyerekana kuri mukuri yikorere munsi umwe izigaragaza babibone abatakwemera izabemeza haleluya abatakwemera izabemeza Danyeli ntabwo bamwemeraga ariko munsi Imana irabemeza Imana ishimwe Imana itugirire neza hagarara mu nshingano hagarara mu murongo Imana izigaragaza reka dusenge Imana Mana turagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza izi nkuru mu by'ukuri dusanzwe tuzizi Danyeli yahagaze mu kuri ahagarara mu nshingano arakwemera kandi aguhagararaho ntiyakwihakana urugamba rukomeye ahagarara mu murongo nawe uraseruka warakoze kumurinda iminwa y'intare warakoze Mana ko abatamwemeraga warabemeje umwami aremera ashyiraho itegeko ko ari we Mana yonyine yo gusengwa icyampa abami b'iki gihe bakabivuga kuri Imana yonyine yo gusengwa Imana ikiza Imana irokora Imana ushimwe shimwa ko wigaragaje ku bwa Danyeli shimwa ko wigaragaje amahanga yose akabona ko ukomeye kandi na n'uyu munsi uracyakora na n'uyu munsi birafatika Mana ibyo ukora uri Imana yo gupfukamirwa uri Imana yo gusengwa uri Imana yo gukorerwa uri Imana nyamana natwe tuzahora tugusenga kandi tuzahora tukuvugira twambike imbaraga wambike imbaraga abantu bawe Mana buri wese asobanukirwa aho wamuhagaritse buri wese asobanukirwa imirimo myiza wamuremeye ayihagarare mayikore neza nawe ujye guhesha icyubahiro ku buzima bwe urakoze gitare gisungwa n'amahanga ijambo ryawe rigira ububasha mu bazaryumva mwuka wera rishorere arisobanurire benshi kandi benshi bafata ingamba
zo guhagarara mu byo bemeye bantu bagukomereho mana kuko nta guhinduka uko wakoze ku bwa Danyeli na n'uyu munsi uracyari kwa kandi uzakomeza ubikora iteka ryose byose bisabye mu izina rya Yesu.